nanjye najya mbireba nkarara titira no kunywa amazi bikananira. Urumva nagura n'akantu ko kunywa kakananira hejuru y'umwana agahinda kakanyica kakanyica kakandi yakoza akavuga atari ko mana ubu ashatse uwa mbere biranze ashatse uwa kabiri biranze none ndebera n'abana babaye bane ubu se kuko ndakora iki n'ubwo buzima yanyuzemo usibye ko mu buzima bwose yanyuzemo ntabwo yigeze ambera umwana mubi yahuye n'umuruho pe ahura n'umuruho ibyo byose bikamugereka ku gahanga aravuga ati nk'ubu ndasigariye iki yaba nanjye narapfuye Jacky aha niho mu rugo kuguru kwarakize ariko kwarakize dore makuru yahangaha aha icyo gihe uvunika ya ariko hano bari batarahuba binyemere ngize amahirwe yo kuba ngiye kureba aho hantu yavuze yavunikiye mwagiye mukabona akaba ari naho haba ababyeyi be bombi niho yakuriye kuva ku myaka itatu n'igice ariwe mwana w'ikinege ubana n'ababyeyi hanyuma ni naho yagiye agirira iyo miruho igiye itandukanye mwagiye mwumva mu buhamya bwe harimo abana batatu yabaga afite buri gihe yahungaga ahunga umugabo umukubita ubwo turavuga umugabo wa mbere ku bana babiri yari afite n'umugabo wa kabiri nawe wamufashe nabi bihagije buri gihe niho hari ubuhungiro bwe mu gihe kwabona tubone mama we tumenye byinshi tutari tuzi ese nibyo koko iyo nkuru Jacky atubwira niyo koko ako kababaro yahuye nako ese ni koko yahaje atwite afite n'abandi bana batatu ku ruhande byose tugiye kubimenya kurushaho turi kumwe na mama w'umubyara munda mama we uzi neza ako gahinda mama we uzi ibyo byose yagiye acamo hamwe n'undi muvandimwe badafite icyo bapfana na kimwe ariko wahabaye mu gihe Jacky yavunitse mu gihe yababaye mu gihe yakubititse ese abivugaho iki amuza ate bamufashije bate ese ubu babona ageze hehe hari nibura urumuri ruto yarutangiye kuza mu buzima bwe ese byose ni agahinda murabona ko aha ni naho hari ya nzu amazi yakubise inzu yose ikagwa hasi murabona ko na n'ubu hakiri ibyo navuga ngo ni imbaho cyangwa se gusenyuka kw'inzu ntabwo haramera neza nabwo ariko nibura basi ababyeyi be babona naho bashyira umusaya muri iki gihe gitoya reka tugende turebe mama wa Jacky ari kubaka ntiharamera neza nabwo barimo barubaka nta Jacky muri ibyo bibazo byose yagiye kujya kujya kubyara yishakiye aha bavuga ati ababyeyi ntago ndibuze kuba turi mu buhungiro nanjye ngo mbyarire aha ngaha ariko akavuga ati reka nshaka ahantu mba ndi nibura mbyare nisanzuye ntari mu buhungiro hanyuma avunika wari ubari nawe ninjye wamuteruyemo mushyira mu modoka mutwara ikibagabaga kumushyira ku kagare bajya kumucisha mu byuma ni ingeti twabaga turi kumwe no kumutwara naho ku icumba aho ngaho hari abana bavunika nabwo wari uhari abana shyaka nari impari nagiye kumureba yaradutelefonnye turi hano tugenda turagenda tujya kumusura dusanga umwana yavunikiye ku ishuri hanyuma ukurikije ibyo bintu byose wagiye ubona camo ubu muri iki gihe ubona hari ko ubona yarahindutse se hari guhinduka kwe nibyo byishimo ntago ajya ahinduka we ahubwo aho kugira ngo ahinduke ababara yihinduka yishima n'ubuzima bwa yagiye arimo mbere ubu ngubu ntago ari nka mbere kuko mbereho niho byari bikomeye cyane kuko nanjye narabirebaga nkumva agahinda karangije
Hanyuma hano hanze hari ababyeyi hari n'abantu b'urubyiruko babona umwana muto nk'uko atwaye inda runaka akiri muto ubivugaho iki bamwe baramutererana abandi baramwakira wowe ubibona gute sha ni ukuri buriya buriya abantu bamera nka bose abantu bangana nawe cyangwa urugero rwe barwara rumeze nkawe kuko ibintu yakoze mu myaka ye numvaga ngiye iriya mu myaka ye numvaga ibiriya bitekereza atabigira ariko yarabigize yarabigize cyane numva umwana buriya kurerwa ni byiza kurerwa ugakurikiza intuzi impanuro za kibyeyi buriya biba byiza cyane buriya rero niyo mpamvu buriya ngiyewe yo mubonye murebamo nk'umugabo uko akora ibintu akuri ibintu n'abagabo bamwe batakora batabasha rwose hanyuma ubona hari impinduka iteganya kuza ukurikije uko kunya abaye intwari uravuga uti njye mbona Jacky rwose ari n'umugabo ubona hari ikintu runaka giteganyijwe ubona hari icyizere nk'umuntu wahabaye muri ibyo bibazo ubona hari urumuri ruteganya buriya Jacky sinzi ukuntu namu kuko iyo murebye niyo tuganira bya bintu byo kuvangura aca hirya ubwira umwana ngo cyangwa ndamurutareka ndamurusha ibitekerezo oya umubwira rya jambo nanjye numva ndinkomereye nkumva nkugira ngo akangira n'inama yego cyane biriwe neza yego watangira utwibwira amazina nitwa Mukakomine Anonsiyata hanyuma ndagiye nakira amakuru mu buhamya mu bitekerezo by'abantu bagiye batandukanye ko ari we mama wa Jacky ni njyewe mama Jacky nagira ngo tuganirire Jacky yakuze ute se yakuriye hano umuzi ute umuziho byinshi bingana bite Jacky yakuriye hano mbega namubyariye nyine mu Mutara ubwo rero intambara yabaye afite imyaka 3 n'amezi 5 ubwo rero ndagomeza nyine ndamurera ibyabaye nyine byari byarabaye ari we sigaranye wenyine ndamurera umubana bangahe batatu barabana batatu napfushije umuhungu n'umukobwa kuko nari mbyaye imbyare 3 ubwo rero mu bwana bwe nyine arakura ndamurera rwose kugeza rwose n'ubwo agejeje n'imyaka nka 16 gutyo yego kwagejeje imyaka 16 nibwo yaje kugirinda aza kubimbwira maze kuyigira agira ngo yari nk'ukwezi niba atarabiri ariko arabimbwira kuri amaze kubimbwira narabyakiriye nk'umubyeyi muha kwihangana ndamubwira nti rwose mwana wanjye sihe bibayeho gusa wowe wihangane nyine nta kibazo nuzavuga cyangwa zarurire kandi nu n'imyenda yawe niyanga kugukwira ujye ufata iyanjye uyambare ntuzahangarike ndahari rwose umbyariye nkabona n'ugukurikira cyangwa nkabona musaza wawe byanshimisha ubwo rero igihe kiragera cyo kubyara arabyara ubwo mujyana kwa muganga santere de sante ya Kicukiro niho yabyariye abyara neza kose ntitwatinze yo bwarakiye turanataha shaka imodoka iramuzana ndaza muri merikirira ha ndamuhemba nta kibazo ubwo rero ubwo nyine abahangaha mu buzima bwose nyine busanzwe ariko nta kibazo turi kumwe havuga ati papa arahari mama arahari nta kibazo kindi mfite
ubwo rero umugabo babyaranye yaje nyine kuboneka araza ati nzaza kubashimira rwose mwagize neza umuntu yarabyaye muramuhemba rwose nzaza kubashimira nka mama we na papa we ubwo rero nyine mugabo nibwo yaje turamubona hano duhamagara abantu b'inshuti baraza turamwakira nyine bazana ibyo kunywa turanywa amafatiki nuko ubwo rero hashize igihe gitoya nk'amezi rwose ataruhije nk'amezi nk'abiri abaramuhamagaye ati uzaze ndagushaka ubwo rero umwana nibwo yagiye aramusanga ndetse umugabo aza kumbwira ati rero nari naravuze ko nzaza nkasaba nkakwa nkagira ne byose bikarangira ariko reka dukore ibintu byihuta nta kibazo ndamubwira nti nanjye si nkurushya ibyo muzabikore muri kumwe nta kibazo ubwo rero nibwo yagiye ajya kubana nawe agezeyo aho ntibyatinze abasamye inda ya kabiri kamaze rero kuyisama harahabaye kugeza ubwo byaye umwana wa kabiri ubwo amaze kumubyara rero ni naho byatangiriye atangira kujya mukubita atangira kumumerera nabi tukagasanga nyine ndajyayo nkajya kumva ko ikibazo kimeze namara kucyumva nkabwira ati nimwihangane ubwo namara kugaruka nabageze ahangaha na moto najya kumva nkumva umwana arantelefoni ati mati birongeye ubwo rero nibwo yafashe umwanzuro wo kuvuga ati singiye kwicwa n'inkoni ngiye ndaje nicara aho ngaho n'abana banjye ubwo rero ndamubwira ati rero umwana wa aho kugira ngo uzicwe n'inkoni inkoni ivuna igufwa ntivura ingeso wowe uzaze wicare hano nta kibazo ubwo nibwo yaje arahicara turabana ubwana bwari buto cyane butoya ariko ubwo turabana nkomeza kumufasha mu buzima bwe nkomeza kumubwira ati mwana wanjye ihangane bibaho niba urugo rukunaniye umugabo adashaka ko mubana akaza kubita kose yicarire ndacyariho sinapfuye nta mukasa uri hano ngende mama wawe kandi nabo abana bazabaho nuko ubwo rero nyine nibwo twagumyaho rwose yamaze imyaka yabaye umunani ari hano ubwo rero mu myaka umunani n'abana bari bamaze kwigira haruguru biga bajya ku ishuri uyu nguyu nibwo yatangiye kujya ashakisha nyine icyakora ati sinzagomeza kukuvuna ngo nicare aha ngaha ntabwo byavamo akajya agenda agashaka nk'akaraka nuko ubwo nyine ubuzima bugakomeza nanjye nkadundaguza ngashakisha abana ntibabura icyo barya yaba yabonye bibiri nkaba nabonye igihumbi ariko tugahaha tukarya ubwo rero tugoma muri ubwo buzima nyine ubwo ya myaka umunani ayirangije aha akaba ari umuntu ukunda kujya kwisengera cyane agasenga hakaba ubwo amaze n'iminsi nk'irindwi ntamubona aba mu cyumba ugasanga ndakomanga ati inzara ntizakwicira mu nzu akananyihorera ntansubize nanjye nkamurika ubwo azakingurira icyumba akaba ari bwo nzagenda nkamureba ngasanga rwose hari aho ahubwo nta n'icyo yanabaye kavuga nti Imana irarinda koko ubwo rero nibwo muri iyo myaka nyine umunani yari amaze aha no muri uko gusenga kwe yahise arambagizwa n'umugabo w'umupasiteri ngo basenganaga mugabo araza aha turamubona turamwishimira nuko mbega umwana aravuga ati rwose naranabyaye azana abana be arabamwereka kicara aha ngaha rero turaganira igihe kigeze umugabo ati ndatashye ubwo arataha aramuherekeza rero hashize iminsi baza gufata irembo
baraza bararifata barankwera ibyo byose birarangira kuri uwo mugabo w'umupasiteri w'umupasiteri ari kuri wa mbere nyine nago bari barasezeranye nyine byanze batarasezerana nuko ubwo w'umupasiteri barasezeranye ukwe burabaye turabutashye nta kibazo ubwo rwose hashize iminsi yagezeyo mana mbegera namwakira rwose ahita asaminda nuko amaze kubyara umwana afite nk'amezi atandatu ubwo umugabo nibwo yamutaye ntabwo twamenye uko yagiye nje kumva numva arampamagaye ati mati Frodis yantaye ati yagiye kandi ndi mu nzu y'abandi ndabigenza ndamubwira nti rero umwana wanjye ihangane umpenye inzu tuvugane aramumpa ndamubwira nti rero uwo mwana nawe mwihanganire nk'umubyeyi ndumva gahinda ari kenshi hanyuma noneho ashakisha ukuntu yazaza hano ubwo nibwo umwana yongeye arambugisha ndamugati rero nubundi ntebe sinabona ahantu nzishyira zigurishe ubona amafaranga y'imodoka igupakirira ibintu bizana ubwo rero nibwo nyine yabonye umukire w'intebe hanyuma arangije ashaka imodoka imodoka nuko ipakira ibintu irabizana turapakira ahangaha mu nzu ndamubwira nti mwana wanjye ihangane ntabwo ari we bibayeho wenyine bibaho ntibibaho ni rwose bibaho ihangane nuko ati se ma ibya mbere biranze n'ibya kabiri biranze ntiburiye imana niko yabishatse ngo wihangane nuko rero ubwo mu minsi yamaze hano akihamara icyumweru inzu yacu yahisigwa aha turi amazi aturuka ku muhanda jugujugu yinjira mu nzu inzira gwa imaze kugwa idutwarira ibintu buri kimwe cyose nibye irabitwara cyane twitwa yari yashyize hejuru ibindi byose byaragenze imaze kugwa noneho tuba duhuye n'ubuzima bwa bundi bubi burenze kwemera turatabaza leta ariko iradutabara rwose iradutabara umwana yari afite telefone ajya hanze ati kwa nyamurinda turashize nimudutabare nimudutabare rwose umurenge waraye ugeze aha kagari karaye kaje ab'umujyi wa Kigali baraye baje rwose baradutabaye ubwo baraza baduha irondo batirigera irara hano mwebwe nimuve mu nzu badufatira inzu ku muhanda turagenda tukajya turaramo muze yakararana n'irundo hano kugira ngo batibe utuntu twari twasigaye n'iyi televiziyo yari irimo ubwo rero nibwo hashize iminsi nk'umwe w'akarere araza aravuga ati rero ibi bintu ni inkarakara bishobora kubagwira daramaze ahantu hose yageze ati noneho reka turebe ukuntu twabakodeshereza ubwo nibwo babwiye ushinzwe umutekano atangira gushaka inzu nanjye nsha hirya no hino nanjye nshakisha niziritse imigozi mu nda kubera inzara ibintu byose byaragiye nuko ubwo rero nibwo nyine bagiye kudushakira aho tuba batwishyurira amezi atatu hariya hepfo turagenda turahaba ariko uyu nguyu muri ya mezi umwana yari afite atandatu aba yarasamye kwa kundi basamira ngo kukiriri ubwo nibwo yambwiraga ko afite inda akigera hano arambwira ngo ma uzi ko ansigiye n'inda reka reka ati ndirimo pe ati kandi uzabureba izagenda ikuri kura mu minsi mike uraba wemera ko ntakubeshya nuko ubwo turagenda tujya mu buhungiro turagenda turahaba ubwo yanda nyine nayo niko igenda izamuka ka kana gatoya nako gakeneye amata yo kunywa urumva kari gato cyane umwana ndetse naho imuguye nabi nta kintu yabashaga gukora nta na kimwe twarahageze tumara gatatu tutararya tugiye tubona mbega abantu b'inshuti baradutabaye uzanye
agaceri uzanya gahunga kiro uzanya udushyimbo tutangira guteka nuko ubwo rero tuguma aho ngaho inda nayo ni kugenda ikura bigeze hagati hafi rwose yo kubyara igeje nko mu mezi umunani nibwo yabwiye ati sema ubu kureba aka kantu turimo ubu nzabyarira hehe shimye ko nzajya kwa muganga niza nuzaza kunsura ibintu biratekeranye sifite aho nzakarabira sifite uko nzabigenza kundi uba ahantu naho umubyeyi ati rero ngende umva rwose ngiye kuva hano kareba ukuntu nabigenza nkagusiga mu buhungiro ukihangana nka mama wanjye ndetse numva ngize ikintu cy'ikiniga ndavuga se mwana wa uburantaye koko gusigaranye urumwe none nawe urantaye waretse tukaruhira hamwe nuko arambwira ati rero rwose ntago byakunda ese abashuti banjye nibaza kusura bazicara hehe reba uryama hana muzeyi nanjye nkajya hangabyigana n'abana reba ubu matora reba ibintu byose bihekeranye ubu niba nabyaye ko kuba hantu umuntu w'umubyeyi azahaba ntabwo yase mwana wa amafaranga yo gukodesha inzu uzayakura hehe arambwira ati ba ntago nabanye nabi hari umuntu ugiye kuguriza amafaranga yo kwishyiriza amezi abiri nanjye nazakora umugongo maze gufatika imana yakijije nabyaye kaza yamwishyura aha nayo madeni ugiye kwishyiramo ya rubanda kutazi kizaba atumati deka ubwo nibwo yashatse imodoka vuba vuba nibwo yapakiye ibintu bye nibwo yagiye asigaho mu buhungiro na muzehe abana arabajyana ati icyo ngiye kukururuhuriraho n'abana kandi ningira icyo mbona nzajya nkohereza kuri telefone nuko ubwo nibwo nafashe ka kana gatoya kagahinja nibwo ngahetse turagiye twicaye mu modoka abandi bo bagiye nyine inyuma mu modoka bagenda impande y'ibintu ubwo nibwo twagiye tugerayo ndamuherekeza ndarayo ndagarutse mbega bukeye busigaho ndavuga ati rero mwana wanjye dore uratwite ariko ukomere ubitwari nagusigaranye urumwe niwe muhungu niwe mukobwa nta musaza wawe uzaza kukureberera nta murumuna wawe uzakureberera nta mukuru wawe uzakureberera ukomere gusa wihangane ntigegeyine na muzeyi aha ubwo rero musigaho ariko arihangana pe ambere umukobwa mwiza pe uko yambereye umwana umukobwa mwiza kuva na mbere hose n'imiruho yose yahuye nayo ariko nanjye nagomeje kugenda gukomeza nk'umubyeyi navuga nti ariko rero ugerageze kwihangana imana yo mu ijuru irahari nuko ubwo abayeho muri iyo nzu ariko rero igihe cyageze rwose abarabyaye urumva yagiye afite inda ifite amezi umunani urumva ko haburaga ukwezi kumwe kwa cyenda ngo abyare iminsi mike ubwo nibwo yabyaye nuko ntagenda nanjye barampamagara njyayo musanga kwa muganga nsagara aho nsanga umwana yavutse nta kibazo afite n'uyu rwose yabyaye amahoro ndasenga cyane nshima imana ndavuga ati mana urakoze umwamburiye umwana imitego yose ya satani urayitsize mu izina rya yesu nuko nubwo buzima yanyuzemo usibye ko mu buzima bwose yanyuzemo ntabwo yigeze ambera umwana mubi yahuye n'umuruho pe ahura n'umuruho ariko icyo nshima nishimira n'imbere y'imana nuko ntamubereye umubyeyi mubi kuko yamubera umubyeyi mubi nkamwahaha ntago aba yarabonye aho ahagarara n'aho ashingira n'ibibazo byose yari ahuye nabyo
Ego rero rwose ndumva rwose amateka ye arayo ibibazo by'umuruho yahuye nabyo ariko abirwari abo mugabo narinzi ko nabana bazamwibana narinzi ko azabura amafaranga yo kwishyura inzu y'abandi ariko Imana ntabwo yabyemeye yarakomeje arashakisha akababwira ati abana baraburaye nanjye nabona n'igihumbi nkakimwoherereza nabona bibiri nkabimwoherereza ati noneho perira yabuze n'amata noneho agiye kurararira aho n'uwo nguwo rero avukiye nawe yanywaga amata ubwo ibintu bibi bibazo haza kugira gutya satani ni umukara dore ko ibibazo bya satani ntawanabivuga ngo abishobore sibye kubitsindisha imana abaje kundeba ahangaha twari tumaze iminsi nyine twaravuye mu buhungiro tuba hano tukigaruka abagereye hariya hamanuka aravunitse neza igufwa akaguru gacikamo kabiri igufwa rirasohoka igufwa rirasohoka ry'aka kaguru ubwo ngenda nirukanka ndareba sanga umwana arabira icyuya najyana amazi ndamusuka ndatabaza bari ku muhanda baraza nuko baramuterurira baraza barambika ahangaha ubwo nibwo uyu mwana wari urahuye muhungu kuko twaturanye kuva kera nibwo namutabaje nuko dufata imodoka sinzi umuvandimwe yatabaje kwa kundi ubana n'abantu avuga ati ndaje kureba umukecuru none ndahavunikiye kandi nkeneye kujya kwa muganga wantabaye ubwo nibwo yaje n'imodoka yiparika hariya ku muhanda ayiparika ku muhanda nuko nshaka abamuterura baraterura arareba ko ari umuntu ushyitse baragenda baterika mu modoka uyu mugabo ureba aramerekeza twari duturanye ahantu uko bahashenge yaranyegereye araberekeza tumujyana kwa muganga ikibagabaga turagenda nyine turahaba ibyo byose ari amafaranga ibyo bisima ari amafaranga buri kimwe cyose ndiyambaza inshuti n'abavandimwe nawe aratabaza inshuti n'abavandimwe nuko tubona ay'igisima arabonetse bagishyizeho baragikoteye bamaze kugikotera turataha turagenda nyine mubaho mu rugo terura kugira ngo mbega n'ibyo kujyana muri wese ntabwo nabishoboraga kuko urumva yariho igisima byari kugira ngo umwegereze nyine ari ku gitanda aryamye kapfa kukurura ikiguru nyine akegera ahagana hepfo nuko ubwo mbasha kugira ngo murwaze nyine ariko Imana ibimfashamo pe ngiye kubona mbona aroruhiwe atangiye kugenda ashingashinga nanjye ndamubwira ati noneho reka nanjye ntahege kureba muzehe ngaruke mu rugo ubwo tuzajya tuvugana kuri telefoni nzajya amenya amakuru gutyo ubwo nibwo hashize iminsi rero nibwo ati wamenye itariki yo gusubira kwa muganga nibwo nasubiye rero nibwo mujyanye kwa muganga nyine igisima bagikuyeho mbona akaguru nyine gatangiye kugenda gashingashinga ariko rero mu mateka ye rwose yabaye intwari pe yabaye intwari kandi kuba intwari yari umwana mutoya uzi ko ibyo byose atabishobora nta n'icyo yatekereza ariko nabonye ubwenge afite saga nta n'undi wapfa gushyikira ubwenge umwana afite si uko umurata ngo naramubyaye ariko bitewe n'ibintu yaciyemo nanjye najya mbireba nkarara nditira no kunywa amazi bikananira urumva nagura n'akantu ko kunywa kakananira hejuru y'umwana agahinda kakanyica kuza kavuga ati ariko mama ubu ashatse uwa mbere biranze ashatse uwa kabiri biranze none ndebera n'abana babaye bane ubu se kuko ndakurya ariko kubera Imana rwose yagomeje kumurwanaho ndayishimira Imana niyo yakoze ibitangaza kuko twe nta n'icyo twakwishoborera usibye Imana yonyine niyo yabigiyemo mu gukira kwe mu mibereho ye yose mu kurera abo bana n'ubu ngubu arafite abatoya cyokora abandi bari bamaze kugimbuka bigiye haruguru ariko bose bakeneye imibereho utwo dutoya nitwo nyine tuba turi aho ngaho mvuga nti abo bakuru baba kwicira n'inshuro naho bajya bakamesera umuntu imyenda yabagaburira ntawo ngo utwo dutoya rero komeza wihangana ati ntabwo Imana izabyemera zakomeza mbarwaneho ataruvindi na perira ati nabo bazigira haruguru
ubwo rero nayo mateka ye Imana yaraturinze kugeza kuri isaha indindira n'abo bana n'abuzukuru banjye nyinira barinda nubira cyaduhike turya umuntu ashakishije nyine ukavunika ariko Imana ikagupangira wenda ukabona n'igihumbu karya hanyuma se mama Jacky muri ubwo buzima bwose muri urwo rugendo rutoroshye rushaririye papa wabo we yabaga hari mu rugo se papa w'abana bakuru oya papa wa Jacky oya muze twari turi kumwe ahantu hose muri aha none se kari we mugabo wanjye namushatse tugasezerana afite imyaka cyo kwa narurujije imyaka 20 da ubwo nashatse yego eh yese yizi ari kugenda ari nujuje 20 eh kuko je nabaga mu cyaro wakurinda ha yakoraga muri tabarwanda ubwo rero je nibera mu giturage ntambara rero yabaye uwo munsi nanjye naje nyine nazanye uyu nguyu abandi bana n'abasize mu rugo naje kumusura rukubita rero nyine naje ntambara ibirabaye gusubira inyuma subiye saga nta muntu abantu barashize n'abana nyine barapfuye n'inzu yanjye barayishenye sanga sinabona naho njye ko rero nyine nibwo twabashije gushakisha kugira ngo twubaka akagaka ikigali tubura tubonaho turyamo umuntu adahora bamuhagaze hejuru ishyura ishyura tanda yafite kuko ubwo muzehe nawe akazi kahise gahagarara kuko kahagaze kera hashize igihe ni kera cyane itabarwanda yahagaze gukora kera ubu ngubu se kuri iki gihe muri uyu mwaka tunagezemo ubona hari icyizere kuri Jacky ubona hari navuga urumuri rugiye kumubonekera wowe ubibona gute nk'umubyeyi we wabanye nawe muri ibyo bihe bigoye imyaka myinshi urumuri rero rumubonekeye nk'uko iri tara ryaka Imana yabikoze ibitangaza ubona hari icyizere se ubona hari impinduka muri uyu mwaka turimo muri uyu mwaka turimo se cyangwa se muri iki gihe tugezemo ahageze uko umubona uko ubona hari navuga imbuto cyangwa se urwo rumuri ruri kuza mu buzima ukurikije ibyo mwaciyemo n'ubu ngubu nyine twaciye mu buzima bubi ariko rero urumuri rwa mubonekera ubwo Imana yabigize neza kuko yahuye n'ibibazo bikabije umva nta nubona yubwira usibye gusenga uwiteka gusa kuko byageze aho birenga abantu n'umuturanyi biramurenga kuko buri ikintu kikubayeho inshuro kabiri kikurikiranya kigutera ubwoba ariko Imana ikagomeza ikaguhagararaho kuko ikiba yarakuremeye ibikizi dosiye zawe zose ibizizi ubwo rero urwo rumuri Imana niba yararuteguye yabigize neza biba yararuteguye rwose kuko icyo Imana itariho ntabwo gishoboka ariko Imana niyo ikora byose hanyuma se mama twende no gusoza hari ikibazo kineye amatsiko cyane nkeka ko n'abatureba nabo bagira ayo matsiko abo bana ni bane kandi bose bafite ko ari babiri bafite se wabo se igihe se wabo kuko imyaka iragenda ubuzima burahinduka kandi hari n'icyizere ko kuko byanahinduka wowe nk'umubyeyi wabyaye Jacky uzi ububabare bwe uzi abo bana be ibyo baciyemo nabo ubwabo uko bangana n'ubwo bakiri bato ubona hari wumva ko nk'abase babonetse bakagaruka bakaza basabye imbabazi abo bana babasha kubabona kuko biri kose barakosheje by'indengakamere ku buryo numva ko njye ku giti cyanjye nk'umunyamakuru njye kuganze ndumva nabo base batari banakwiye kubona abo bana ese wumva gute babonetse base bakagaruka bagasaba abana bagasaba imbabazi wumva abana bajya bababonaho se babasura se ubyumva gute nk'umubyeyi uzi uburemere bw'agahinda ka Jacky uburemere yarabugize aranavunika pe kugeza no kuri iyi saha kuko nta wundi yari yabona umuruhura usibye Imana yonyine izajya igenda imufasha ariko base baba bana babonetse
yaba ari abakuru se waba akavuga ati abana banjye ndabashaka rwose warihanganye urabarera dore bamaze no gukura reka nanjye nkuruhurire nje ndabajyanye ya yabamuha kuko bamaze kwigira haruguru akaruhukaho gato noneho ise wabariya batoya ataje ngo babaye bari kumwe babarerade yabarekeranye na kabihorera ntabwo yabamuha kuko ni bato cyane ntabwo yabamuha ariko abakuru nta kibazo ariko bariya batoya nabanye na nasi noneho niba se rero atemera kugira ngo abane na nyina wabo aba babarerane yabarekeranye na akikomereza urwo rugendo nkuko na mbere yagiye nkuko yabya agenda abana baza bagusura hari babiri numvise bagiye bagira impanuka mu byo baje kusura hanyuma rero joro aravunika igarerera mugonga rindi gare rya mugonzi ariko umwana araremba cyane biba ikibazo no kujya kwa muganga biba ikibazo ubwo rero musaza we nawe yavunitse akaboko nawe bamushyiraho igisima icyarimwe nta n'ibyumweru bibiri byashize nyine baratashye ngo bagisubiye ku ishuri avunikira ku ishuri ubwo bisanga bya bindi wa wundi nawe atari yakira bya bikomere by'uko bamugoze ubwo bose ari kwa muganga ari amadeni ari ibiki ari ukuguzaguza n'uba benshi nta yarishyura yarayabuze kamwe yabamagara amubwira ati ujye ubabwira ati nimwihangane rwose Imana niyo nkuru aba yagiye aguzaguza bose kugira ngo abo bana bajye kwa muganga ahubwo nibyo nari nanabyibagiwe rwose kandi twarahuye n'ikibazo gikomeye hanyuma se nk'umubyeyi uwakiriye umwana ntanamutererane kuko ntiwamutererane pe nkurikije uko mbyumvishe nuko nawe yabitubwiye umubyeyi wakiriye umwana afite iyo myaka 16 n'igice ndumva ariko ansobanuriye bwa mbere atwita niki wabwira abandi babyeyi batererana abana se cyangwa se nabo bashikama bakabakira kuri iyo myaka kuko umwana bakiri muto ataruzuza imyaka y'ubukure bega icyo nabwira abandi babyeyi niba warabyaye umwana agahura n'ikibazo ntabwo wamwirukana ngo najye hanze najye kuzerera ahubwo icyo gihe iyo mwirukanye kandi yagize ikibazo kiremereye nk'icyo gicyo ahubwo abera ku kiraro ndawawunda atwite akaba atana mu byara akagenda bakamurangira wenda n'ibikuramo yanda wa muntu akagenda kandi yari kuzavuka agakorera igihugu ugasanga rero aragiye ubwo rero nabihanganisha ngo niba ikibazo kibaye nk'ababyeyi umubyeyi aba ari umubyeyi ugomba kwihanganira ikibazo cy'umwana wawe icyo agize cyose yaba ari umukobwa yaba ari umuhungu uba waramubyaye niyo yaba ari uwa mugenzi wawe agize ikibazo nta bantu yereka ku ruhande hafi ubona akaza kugana wamwakira ukamurerana n'abawe kandi ukamugira inama ntabwo warekera aho ngaho icyo cy'umubyeyi agomba gukora n'undi wese aba ariko azajya abigenza kuko iyo myaka yari imyaka mito cyane urumva imyaka 16 umwana ahuye n'ikibazo nk'icyo umushyizeho urutoto warushaho kumuhamura noneho ugasanga agiye no mu bandi babyeyi ajya kubaza igikuramo yanda kugira ngo wenda yongere agaruke kuri wowe ari mwiza ubwo rero ntabwo wahahamura umwana ahubwo nk'umubyeyi urihangana kuko ntabwo ari we biba bibayeho wenyine ihangane rero kuko na kera byahozeho abakobwa baratwitaga nuko ngo bajyaga babohera ariko na nyuma yo kohera baratwitaga kandi bakabyara ntabwo rero umwana yaba Imana ikoze ibitangaza akazabyara ahubwo akabyara neza ngo nurageze aba ari wowe ujya kumutera ikibazo ubuse ubwuzi bakiri aha ngaha nigeraga mbura amazi se nigeraga mbura udukwi se nigeraga mbura uwo ntuma se uzi kwibaza se gaho Imana yakoze neza ahubwo n'ubundi
iyo umuntu ariho agomba no kuhura n'ibyiza kandi agahura n'ibibi. Yamaze imyaka 8 ari hano. Twese byaduhoguje bikadushavuza. Ariko uyu nguye Imana iragomeza iramufasha abirwari. Abirwari pe. Yabaye irwari, abirwari, abo umugore, abo umugabo, birega n'umugore n'umugabo. Njye ntago nzi uko akoze. Ntago ari uko murata ngo naramubyaye. Ariko bitewe n'akababaro yanyuzemo n'agahinda yanyuzemo n'ibibazo, hari n'igihe nagendaga agasanga ahagaze mu gihuru ariko akibana n'uwo mugabo. Nkagenda nkamuzana nkamushyira kuri moto, akanda kamwe akagaheka akandi nkagaheka. Tukaza nkamuzana ahasaza ahagaze mpururwe n'abaturage. Inzoka zitazakurira muri iki gihuru. Aje rero mu kwicara hambere umwana mwiza cyane. Yabere umukobwa mwiza witeka azagufashe mwana we kandi azaguha umugisha. Naba nkiriho ndagusegera, naba apfuye ishegesho zaba navuze n'Imana irangije kuryandika. Gusa Imana izaguha umugisha. Wabaye irwari pe. Yabaye irwari noneho hagakubitiraho n'ibyanjye nkaba ndarwaye, hagakubitiraho muzehe akaba ararwaye. Agakubitiraho abana bakaba bararwaye kandi nawe ntabikora afite, nta bushobozi afite. Ibyo byose bikamugereka ku gahanga. Aravuga ati nk'ubu ndasigariye iki? Yaba nanjye narapfuye. Aravuga ati nta wupfa umunsi utaragera. Nta wupfa umunsi utaragera. Ihangane kandi Yesu azabikora. Yesu azabikora pe. Jya usenga gusa, wowe wiye gusenga. Ibi byose bizagenda. Ntabwo uzabuhamagara Imana mu nzu yawe mu rugo rwawe ngo nurangiza ibibi byose bigomeze bize bikurikirane. Imana se ntabwo yumva. Nakoze cyane mama Jacky. Ndabashimiye kuba mwaje kudusura.